Wineza ubushyuhe wineza ubushyuhe umva ngiye ngiye wo gusezera ari kuneza ubushyuhe kimveho nanjye munda kagatuba kaba kegeranye kameze neza ari ibyo usanga wala urutu warwasa yajya ngo nizari gore amena mamaza ariko kagamva uburyo nanjye numva igituba kiri kundyohera bwa cyokora kiraryoha ben bari rutsweho niyumvira kuko uburyo twongeye kose uzacuti bakunzi mukurikiye gutya TV uyu ni wa mwanya twagezaho ibiganiro bitandukanye ari byo dukuramo inyigisho nyinshi nyinshi zigenda zidufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi ariko none my friend uyu munsi nshaka yuko tuganira kantu umvaga twika murabona yuko nanabazaniye icyamamare ariko wamfashe ukabanza ugasuhuza abakurikiye gutya TV Okay murakoze gutya TV ndabashuje nanjye ndagasore kakiri gato murabona ko mfite amashaga kapisa ku mwana utwika ibintu nk'ibi nk'ibi mbikunda kubi ariko tukaba tugira inama urubyiruko hirya no hino yuko bashatse nyine nabo kubikora bimuciye mu nzira nziza wajya bitaho kuri izi video bakazikurikirana ewa na gutya TV mu kazi kose nibyo cyane ariko murabona nk'umwana mba nazanye njyewe gutya TV ndatwika ntabwo njya niteza abantu utatinyuka no gushyira imbere ya kamera wajya mu kirori ukabona ugiye kubashyira inyuma abantu batabona ngomba gufata abana bakeye nk'aba ewa na ngenda nka seruka hamuti udatinya no kumuhera gatuna imbere ya kamera cyangwa se ugatuma nitura ngo mu kirori kuko uyu mwana twika umwana yarakuryohereje my friend uhita uvuga tubonde njye n'icyaba na nkumuta uyu mwana mureba aratwika yaguswe wakigarura mwabigore ari bigore bijya bikunda bipfubuze uwo nzamufatiraho nzayivuniramo mu kuyivuniramo ni ukuyikugonderamo ikabanza ikagukoma ahantu ubundi nayiza nkayikura mugata mwene twimanukire nk'ibyamamare nzemera njye kumara icyumweru nyimasa nyigorora kuko uyu ni umutungo wanjye mumbabarire akenshi uti rero abakunzi ba gutya TV reka ngushimire cyane bamaze gukora subscribe like and comment noneho sasa najya ngo tuganire ati ku kintu kivuga gutya ngo ese ni irihe tandukaniro n'umusore nk'uyu nguyu ukiri mutoya ni irihe tandukaniro ryo kuba warongorwa na ba bantu twumva ngo ngibisaza n'ibijene ni irihe tandukaniro irimo ese abasaza kuki abakobwa benshi dukunda kuvuga ngo njye nagituba umusaza ni urukundo ni uko azi guswera cyangwa ni uko baduha inote zifatika icyo ni cyo kintu sasa nagira ngo ewana tuganireho njye mbabwire ikintu impamvu tubikunda noneho n'uyu nguyu natubwira impamvu ewana aguswera hari abamama benshi bakunda abana batoto batubwira impamvu ibimama byinshi ewana byapfubye biba bishaka utwana nk'utu ngutu ikaze rero mu kiganiro cya gutya TV show ubundi 90 gashe nshuti rero bakunzi bukurikiye gutya TV hari ikintu nagira ngo tubashe kuganiraho nimba uri umukobwa uri hejuru y'imyaka 18 uba wemerewe kuba warongorwa uba wemerewe gukora buri kimwe cyose kuko icyo gihe kenshi ubu ni wowe ubuzi kumanaginga life yawe noneho sasa iyo bigeze nko ku musore nk'uyu nguyu mushobora kuba murimo gukundana cyane cyane ndi kuganira n'abakobwa noneho mwakunze nuwanda nta bushobozi buhagije bufite abasore nk'aba benshi ntabwo bafite ikofi ukishyiramo ngo uri umukobwa w'umujyi ngo ntabwo wakunda n'umusore udafite ikofi ugasanga nubwo umukunda ariko hirya hari nk'umugabo wubatse hari igisaza my friend wapfiriye kiguhamagara niyo waba ufite gahunda yo kujya kureba ugahita umubwira ati hari akabazo kabayeho ndaza kureba nyuma ari ahantu ngiye ngize ikibazo kintunguye ukabanza kujya kureba kirya gisaza reka nkugire inama biriya bintu ntago ari byo kuko icya mbere kiriya musaza ni uwo kuguteza umushyukwe ni uwo kuguteza ibirwara hari ibirwara bafite barakuranye bya kera nawe urumva umuntu warahere mu myaka 10-20 gutyo 18 kuzamura kugeza kuri 20 gukomeza kugeza asaje aswera wanabona mbere na prudence igihe ziba zitarabagaho yararwaye ibirwara warangiza ukaza wicumitisha umwana nk'uyu icyo kintu ntago ari sawa ariko umwana nk'uyu nguyu iyo aguswaye ntabwo aba aguswaye muri uyu musaza mwebwe mukurikira urukundo mwavuga ngo mukurikiye ibintu kuko nimba umusaza aguswaye nyuma ugahamagara uyu nguyu ngo aguswere uba wumva amaherezo azaba ayahe ese uzuba ku rugo bigenze gute
Njyewe no njyana nivuze nyine ku giti cyacu ibintu abakobwa dukunda ariko twisubireho sibyo kuko umwana nk'uyu nguyu nimba ataguteza icyo ya nkamwe icyo kintu iyo ucyumvishije ubumva bimeze bite ese washimishwa no kumva warongura umukobwa muto nkanjye cyangwa ushimishwa no guswera bya mama binini no kuvuga ati umukobwa muto nkawe niwe mu byoshye byatari kuko birabi mama ikintu byo biba biri gukora no kugira ubyikize umushuko wabo kuko baba bafite umushuko aba harimo na mama wawe wenda ni nurugero kavuga ati ngiye mfite akana nemera murabizi ya mutipa twemera ewa nakubwira ati ngiye mfite akana kabinkorera neza fresh ariko wowe uravuga ati runaka ndamukuntu ugasanga witabye nka phone zigushaka ku munsi zigera muri eshanu ibyo bintu ntagari byo okay baby boy ndakubona umeze neza fresh kabisa nanjye ubu ngubu ngameze fresh cyo kuri ubutwika iyo ndi kumwe noneho n'umu baby nkawe birushaho ku buryo nawe mba nshaka ko atavuga ati mbye mbye okay nese reka nkubaze urabona ngiye mfite imyaka 19 baranze wari umuntu w'umumama ufite imyaka 30 kuzamuka uwo ufite imyaka wenda na 20 ufite 22 22 hari aba mama ariko ibyo bimere byo kabisa biba bishaka yuko mbipfubura bikama ikofi ariko ni ukuvuga ati ya kofi yanjye bacaka nisangire n'akana gato mbanze mwumve nawe no no shana kumva baby wallahi nibyo bintu byanjye byahatari uburyo naguseramo wowe nshobora kuguswera bitandukanyije n'uwo mugore kuko urumva uwo mugore we bibara nka business uri mu kazi nagiye mu kazi ariko wowe abarenjo ibyishimo umpamvu mba ngomba kuyiguha nayo ku buryo yumvira mu bwonko kabisa ikagukira igitoki twarahuye karanswera by'ukuri ariko bimwe bitari bya bindi kinuntu nanjye nkunda kagatuba kaba kegeranye kameze neza ari ibyo usanga wala urutuba rwasa iyo wagira ngo ni za rigore amena amazi ariko kagatuba kameze neza kakifatanye katagiye muziki nyinshi ku buryo uvuga ku pitoro uruga komanga ukumva papapa inguni zose noneho hari igihe wazasanga ari akana kifitiye amazi birangira kakuraje no muri pisine kandi wale mwaje ku buriri bumeze neza akunda kunyaza ndanyaza byatari kuko inguni zose ndazicukura uburyo wumva se wenda wowe uswereramo wana ugaswera umwana uvuga atangaho ndamwemeje nyine nka posteri wumva ya danje ushobora guswereramo umwana akavuga atangaho uramusoye ni nk'iyihe posteri ya mbere uri kumva ku kinyari ibanjije kubinyemerera uri kumva tapanza nagafata akaguru gutya nakakazamura cyampaye ubwo ni gutya gutya kakajya ibirere ubundi ugomba ndi kurebamo neza kabisa ndi kuverifi umva uburyo nanjye numva igituba kiri kundyohera cyokora kiraryoha beni bari rutsweho niyumvira kuko uburyo mba numva kimanaginze wallahi uzi ko ushobora kubivuga umuntu agahita yirangiriza be wallahi nzi guswera bya hatari uri kumva ni nacyo kintu nyine ari igihe umuntu agenda yubaka nicyo njye mba nicaye gutya mvuga ati si none ibyanjye bimeze bimeze gahita numva nakumva agafone karasonye ikimere wangwanga ngo merereye ngo mu kiyovu ngo waje se ngo kandeba gahita amubwira ati bimeze gute akazi mfite amafaranga agaragara ngo ngo none se ngo simbizi ngo ukuntu ngo nawe upfubura bikaza ngo gusugura umva nagusondeka ngo ndaguha amafaranga ariko ngo nanjye uyinyumvishe ngo ku buryo n'umugabo wanjye ntiyatabikora namara igihe namushyuka mfite wara wumaze nagahita numva ako kazi nkajyamo nawe nakagatumika kabisa nkakabanza nakumva tuti bakunze rero mukurikiye gutya TV nari nabigize ibanga uyu nguyu ni umuntu nakunze kumva cyane bavuga ngo niwe mupfubuzi wa mbere uri mu mujyi wa Kigali rwagati sibyo njyewe umbabare kuba ngiye kubivuga njye narabyumvishe namutumye ngira ngo tuganire bisanzwe none arabyivugiye ubwo nyine arashaka n'abandi bakiriya mwaba mamwe mwazanye ibitubamo imigese dore ngo iyo situruwayi bakubira mu gitubundi kikagenda kikaba urwembe nimuzabwe ngo gutya TV sinabaremeye gusa icyo nabwira cyangwa uyu mwana n'umupfubuzi byadanje ese nakwibariza watangiye gupfubura ryari
kuvuga ati ngiye natangiye gupfubura mu myaka 22 yanjye magazine natangiye gupfubura mfite imyaka 17 ubwo nari ndi muri secondaire ndabyibuka mu wa gatatu secondaire narabikundaga ku buryo n'ababebe ari igihe nabakarisa gature na class nakaba nabakarisa ariko kubura none nuko mbigenza none bikaba danje ikipebe ugasana cyo cyahiye tangira kugenda bikura ku buryo numvagaho noneho shobora kumara nk'amasanga atari gucumita nakumva mu mutwe sinzi ikintu kibiri kubura none se reka akajya kubishakira ku ngo bari kunyishakira wabaye boje kuko ubu mbere nawe narabishakiraga ngo mbanze mbahe ikigwa mbaswere koko nabo babanze bayumva ndakubona hakigeze ubu umeze uri gukinunira fresh banagifashwe none se nibyo biryo byayo hari igihe none imbere baranabundazaga karara ndi guhangayika wallahi nese reka mubaze abantu bose uswera ntabaguha amafaranga gusa ushobora kubona umwana ukamwiswerera cyangwa nawe hari abantu ushobora kuva ku kimo ukagiswera ukaba wagera kandi ukaba wahunda amafaranga bigenda gute ukuntu bigenda ntabwo nagera ku ruhande ngo nanone ngwite ntanga amafaranga ni ukuvuga ati kuko n'ubundi ubunzi tuba tuziranye hari n'akantu ushobora kuba warasuye akavuga ati sheri wazongeye kwamuriza aho kuko numvishije kabisa ko ufite ubutambo noneho hari amfite umutwe wayo akuraza kumufateho kuko sinabyemera ufite umutwe wayo noneho urareba komanga paka amazi akameneka uri kumva wumve ngo noneho iyo ndi guswera nanjye siko numva numva wanayo imeze neza wanyeretse kuko bebe uri kumva ntabwo wanyereka se ubu ntabwo wanyereka urabishaka se ndabishaka se ubu ngo reba ngiye byangwa nawe mva ndumva nashize washize basi nyuma y'ikiganiro ndabeshye ntaribinda kuko ukimara kuvuga ngo umutwe wayo natekereza ukuntu umutwe wayo iyo ukozeho ewana ugenda ukozaho gake gake waba uri n'umwana ufite igituba kigenda fureshi ukaba wakubitaho rimwe amazi agata oh my god ataruka wallahi ko nunarangiza utaranswera mvaho ugasanga noneho bakeneye kwikora ku birungo bya tari noneho wabona nawe nakofi ufite akavuga kari agasore se naba nkagiyeho nshaka iki nyamara hari urusaza rugenda muri veweti rwo ruragenda runkorezeho nanjye ubundi ite nitahe ariko babaswira nabi nicyo kimbabaza baragaruka ese buriya ufite nk'umukunzi uzi ko aswebwa n'umusaza wabyifata mute ya kumva ngo hari umusaza uvuye kumuswera akaza kureba avuye kure cyangwa uzi ngo yamuswere yagaruka ukamuswera ukuntu njye nabigenza rero ukuvuga ati ubwo byaterwa hari igihe nanjye nawe ndi kumushyuko adanje bikaba ngombwa ko nanjye muswera ariko ukambara puridanse puridanse nicyo cya mbere kuko urumva utambaye puridanse wakuzuza abana hirya no hino cyangwa ukarwara n'ibyo birwara bigiye bitandukanye uba ugomba kwirinda uri kumva ukambara puridanse uri kumva uburyo umwana urimukupi urikumva uburyo umukupita noneho akayumva kabisa ariko iyo ari nk'umubebe wanjye urikumva nzi ko twipimishije twese twisobanukiye duhagaze neza
yowe munyimuhera aho ngaho. Oh my god, imboro yonyine iraryoha. Urikumva cyokora mwabantu mwe bakunzi ba gutya TV, imboro yonyine kuyigushyiramo na bya prudence ku muntu mwizeranye mwipimishije cyane n'umugabo wa cyane n'umushire wabitegura kuzabana. Imboro yonyine iraryoha my friend, iyo bigeze mu kunyaza akayigukubita akaguru hamwiri. Ah, umva iragenda ikakuryora ukavuga ati cyakoze uyu muswe rero sinzigira mwibagira. Urareba ushaka kunswera. Uyariga nawe uri mwiza byatari kandi utwana nkamwe. Niko tuba turyoshye ibintu. Nta gahunda mfite yo guswerana aka kanya mbabara. Wineza ubushyuhe. Umva ngiye ngiye wo gusezera ariko uneza ubushyuhe kimveho. Nshuti bakunzi ba gutya TV, reka ngarukire aha ngaha kuko ngumye muri video cyahita kinswera nararangiza. Basi muduhe akanya tubanze ducumitaneho gatoya. Baby ngaho ngwino, bye mwe mugiye.